Bari abafana ubundi barimo barapfa ngo ndumva bari mu bintu by'amakipe, ngo iyanjye ngo yaratsinze, ngo ntabwo yawiya. Ririya joro do kiriya gikamyo nari nkirimo ndi kugenda mfana ewana Amavubi hejuru hejuru, Amavubi ari hejuru. Icyo gihe Ahubwo cyagiye twese bakenyera twafanaga amasime, wagira ngo Amavubi. mwari mwateye ubwami. Ibi ni Reka, reka. Ndebera. Ndebera kweli. Nyumvira Uyu arimo abandi. arambwira ngo APR iri hejuru ya Rayon Sport. Ibyo bintu waba uzi? APR Ngiri hejuru ya Rayon Sport. Reka, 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 ahubwo muvuza imikino muhita munyibutsa Amavubi muri CHAN. Ehe, sibyo nababwiraga, sibyo nababwiraga. Ahubwo umva mubwire. Nababwiraga. Uranyibukije nanjye uko zazinyibutse ibuye. Ndabyumva. Uzi ko ejo bundi muri CHAN nyine, igihe Uganda yahuraga n'u Rwanda, Yewe we! Meri wanjye we na papa bari babetinze, bavuga bati, papa yavuze ati Uganda niza gutsinda Amavubi, ngo nta binyafari bumukubite. Nibyo byabaye. Ibinyafu. Icyaro urakizi, mama wanjye iryo joro nta kinyafu yariye. None wowe utarajya kure, uzi njyewe reba papa na mama nawe wabetinze ngo eba ngo nuze ngo Ubugande ngo ntabwo butsindwa n'Amavubi, urumva? Noneho reba njyewe nashyize ngo biganye, biza kurangira binganyije. Reba papa niyo ndi kumushwaza, we ngo uratsinzwe, ngo uratsinzwe. Reka Ahita njyewe. afata ishati barayitabo. Niyo mpamvu yabaye gutya, ko ari akwisha. Akantu nibagiwe. Ako disi ino shati yarahohotewe. Ko wowe wavuze ngo mama wawe ntabwo wakubiswe ikinyafu mw'iryo joro, ko wirarana bakararana, wabimenye? Sarabi. Nga nanjye nkubwiye iby'iwacu ntabwo wabimenya. Nyine ntabwo wabimenya. Inzu yacu ni ntoya, inzu yacu ni ntoya Kuko ntibinatureba nubwo twari kandi nawe ntiwabibonye. Umusaza yaraguhemukiye. Reka twigire kuri Togo ukuntu Dore byagenze. n'akaboko ako mwabanje Reka muterana. twigire kuri Togo ukuntu byagenze. Reba Togo turi gukina nayo, urabizi ko ariwe twabiboneye amanota 3. Reba noneho Sefu asizemo igitego, uzi ko yatewe umutwe akagenda kurubaga kunuze kuri tapis, kugira ngo ni ishati iri kunuze ipasi y'ishati, Urabizi se? Imana yaraye itashe u Rwanda, natwe twarabireba. Kariya kantu karashekeje nanjye, umuntu w'umugabo agenda yikurubanga hasi neza neza. Noneho Yarasebye. Noneho uravuga ati karagushekeje. Reba igitego noneho Jacques Tuyisenge yakubisemo free header, man, zuba yakubisemo free header. Jewe nze kubana ndimo ndeba inuze televiziyo, nkahita nkubita umutwe kunuze kuri televiziyo. Ese rwabwiye papa wawe ngo iki? Papa kuri yicaye namo wese yari ino shati niyo koje kuri rwa numenye televiziyo na mupira utaranye. Nakwihorera sha, nakwihorera. Noneho reba ibindi se byagenda. Reba nyine Sugira Ernest, uramuzi ko ari we umunuze w'Abanyarwanda bose. Cyokoze Sugira Ernest aratwika. Evan. Arareba. Noneho njyewe ikintu cyambabaje, reba ikintu cyambabaje Muri mufana. ni ubu buryo yasizemo igitego cya gatatu aricyo cy'itsinzi, mama ashaka ahita akatira amapapa ngo ngiye ngo kubera Sugira ngo ni rutahizamu w'Abanyarwanda bose, ngo ngiye ngo yabarize igikombe cy'amarira none. Ndabeshya. Icyenda bose. Bo kandi ibyo Tugushetera uyarire tubibone. Oya, kera ntabwo nta mugabo ufite. Umva. Uretse ko umugore n'umugabo byari bibaye. Uramubeshyeye. Ntabwo umubeshye. None wagira ati ahubwo ikintu yabwiye papa ngo njyewe ngo nubwo Sugira ngo ari umwana, ngo akaba afite metero 2 n'ibiro 86, ngo kandi njyewe nkaba afite abana 9, ngo nkwatse divorce, ngo nzashaka na Sugira. Nambwira hese mama wasaze, ugiye gushaka umwana w'imyaka ingahe? 20? N'umupapa musazanye. Mu bana 9. AS Kigali uyirusha iki? AS Kigali ni ikipe igeze ku kipe y'u Rwanda, ikipe y'igihugu wowe. AS Kigali. Neza Manzi Thierry uramuzi? Manzi Thierry uramuzi? Ndamuzi. Uzi igitego Sugira yatsinze? Ahawe ipasi nanditse sha, Somborenga amuhaye pasi nawe agahita akubitamo gutya, igitego kigahita kinjira. Umurenga niwe wamuhaye pase, gusa nyine ararenze uriya mupira. Rebera n'uyu nawe wese uravuga iki? AS Kigali. Yale ni amakuru ufite. Uzi ko Sugira yatsinze igitego, Perezida wa Repubulika atamanika ibendera ry'u Rwanda hejuru, njye nese nanjye kunywa None nanjye kunywa igikoma. Maze muri iryo joro ngo ikingira kina gutsinda igitego, Bahise bambwira amasumo yari ari muri iryo mbese joro mu ngo muhanda. Mwana wanjye unywa igikoma. Ese ubwo Kuko buzi byabaye ko twari tuva muri guma mu rugo tugahita twitahira? Muri era yacu Rayon Sport, umva, nzayigwa inyuma wala, umva, ntabwo nzigera nyigivapinga njyewe. Nanjye nzagwa inyuma APR. APR. Aya ntabwo ya APRC. Mani nzayigwa Ikipe inyuma. iri hasi cyane, ntabwo ijya ikora kuri leta. Rubumba uzi umukino Reka ejo bundi mbibarire twabuze. mwabagamba mbwa icyo nzi cyo cyo. APR ni iya mbere ikanikurikira. APR tuzayifana kuva hasi kugera hejuru. Tuzayihera mu mano. Ntabwo mwebwe ntabwo muzigera mugira ku rwego rw'umukinnyi twaguze ejo bundi Rubumba twakuye muri Kongo muramuzi zabe direde ziwe na suna yiwe. Nose Kiyovu murayizi irimo AS Kigali ye baba we mbega AS Kigali wowe ntabwo uyizewe cyangwa ugura Manzi Thierry. Manzi Thierry se kina muri niba ubizi cyangwa warasaze muri AS Kigali ureshya nayo koko ikipe y'umujyi AS Kigali ikipe y'umujyi izi kubikora ayo makipe yose yaravuye no hasi yararangiye. Amakipe yanyu mwese.